bazanyire cyubahiro mu mbigo rwagereza bigaragara rwagaramye no murenzo kurwana n'umukoro utagira kuzenga murenzo gushyira amakenga ati ndi nkera ya Mahamba mazina yenga Twaza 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 wajane Twaza makwirwa hepo twaza twamaye
akanaka akanaka mutemburi wakarutse zima karutse zima wabimenya nabizo rimvura uri umusaza uri nyangamugayo sinakubwira gusomera hangaha mu ruhame rw'ababa naho umwana naguherekeze akugeze mu cyicaro cyawe tumaze duhuze ugeze mu cyicaro hanyuma usome ucirika akanya utatu baganira urakaza reka mbonereho no gusaba abana mumfashe muzimanire nabo bose bazanywe kandi n'abagabo kwa fishi bose bazimanire arakoze cyane arakoze cyane arakoze cyane byinshi ati reka nzimanire muhire mugura nyuma nze kuzimanira nanone nabo bamwendanye ariko nanone sinanze nza kwibagirwa kwa byinshi ndetse n'inshuti z'umuryango rero abana bari ka mbere ntibutwemerere mutere intambwe utere intambwe hanyuma mubashe kuryamukuru rigatinda tirihera yanzara irogereza
iraza kwa byinshi iri nzira igeramo maze kugeramo yuko byinshi tugamana igitaramo igitaramo cy'igihembwe gusubira mu mihigo turebe ibyo twahize ibyo twagezeho n'ibyo tutarageraho nuko umusore yari mu nka araza ahageze asaba ijambo aratubwira ngo asaba umusaza byinshi aravuga ati naje mfite ijambo hari icyo navugaga nuko muheza umwanya ijambo yari arisanganywe arababwira ati basaza ati uyu mubona ni umuheto ati uyu muheto ni wo nacuje umwanzi umwanzi yari yateye indi mu nka nuko mucuze umuheto ndawubazana ati ikindi nishaka iyitebe tarasigaye ndabasaba ikibanza umwana rwose avuga amagambo meza nshinshi amusuzumye umurebye asanga koko umwana afite ibitekerezo ashaka kwicara mu bagabo nuko umwana ati nanone mureke kuruha none nahwika iriya nari kuri iriya mirambi nahuye n'abakobwa bo kwa muhire nabuhegutse umwe namusabye izina yari impaye tumuje kure tumuje ahandi kandi nzi neza ko aricyo kiganiro si ukure dusigiye namwe numvaga aricyo twakomezaga kuganira cyane ko ariyo nshuti mugira ko ari kwa muhire nanjye sinagiye ahandi sinatatiye igihango nagiye kwa muhire aho ngaho ariho njya kunshakira agakiza nuko rwose akubwira ko byinshi yarishimye yishimira umusore wiwe amushimira ko yamenye gutegera neza amenya kumva ubundi kandi amenya inshuti yo kwa byinshi rero byinshi ntiyatindiganyije yafashe umuganda aramutuma amutuma kwa muhire araza waramubonye aza kugusaba irembo ahageze koko usanga icyo gihango ubwo bushuti burahasanzwe uramugururira umuhurembo nuko iyo nzoga arayigusigira ifata rembo nuko aragaruka abwira byinshi amakuru byinshi aramwishimira aranezerwa cyane ariko nanone yuko yazana yari ikiri ndende arongera afata inka arayikinga gaju ayihunguza ikuyu ayiheza wa muganda arayikuzanira aguha n'inzoga yo kwishyikiriza nuko inka urayigururira urayicyanira ayivugiraho n'ijambo arakubwira ati iyi ni inka byinshi yampaye yamwiye ngo iyi ni imfatarembo ati uzayiragirire ku nzira uzayiragirire ku irango wishyire mu zindi ati kandi ahandi urubanza rwose rwagutera ari urwo rwagutungura ari n'urwo waganiriye waganye uzayicisha urubanza arayigushyikiriza nuko urayishyikira byinshi umuganda aragaruka abwira byinshi amakuru nanone byinshi yakomeje kunezerwa ariko yuko yari ataragera kuri gakoma nuko arongera kandi afata wa muganda aramubwira tugende nanone uje kwa muhire umushire n'iyi nzoga y'iyindi nzoga yo gucanisha nuko wa muganda araza amaze kuhagera nanone nawe waramwakiriye uramuganiriza agushyikiriza iyo nzoga yo gucanisha nuko uramwemerera mu munsi ukeye byinshi araza azana barumuna ba gaju araza aragukwera umunani yari afite arawukumurika aragukwera uramukosha uramurongoranya agenda yishimye cyane ageze mu nzira indongoranyo zonyine zagendaga zivuga aho zivuye akoya kayo gatsembwe ni uko zari ziteze rwose ntitwavugaga aho tuvuye yuko izo ndongoranyo zaravugaga turaza turazishimira twishimira n'ijambo watubwiye nanone tugeze mu rugo ya nzira yaragikomeje nanone turasa kandi dusubira inyuma tuza kugusaba isezerano ryo kuduhekera nabyo tuwatuvunye utubwire uyu munsi kuri tariki 28 z'uku kwezi kwa 12 umunsi w'iposho uratubwira ko umunsi uzaza ukaduhekeye nuko byinshi araza arakwitegura abwira abaturanyi abwira inshuti ziwe ko afite umushyitsi buhire kuri buze aho uyu munsi abana ku marembo niho bahoze baratubwira ati haje abantu atari ku ingendo yabo n'ishusho yabo n'imisaya yabo n'uruhanga rwabo turabona badasanzwe byinshi atabo ngabo nibo bene muhire nibo bene muhire z'ababwira ni uko ntibyatinze barasesekara byeze ni uko muhageze turabatega tubategesha amazi tubakanda ibirenge ni uko turabazimanira tubaha kampengure kugeza kuri aya masaha turacyari kumwe nawe rero icyo nshaka kukubwira ni abo ubona bose aba ni bene byinshi
aba ni inshuti zabo aba ni abavandimwe ba byinshi nta kindi cyabazanye aba bose ni wowe baje gute urabizi iyo ubivuze ndikure kwa byinshi z'uko byinshi azagufata nuko aza gute rero ku ijambo babazanye agakiza keza ijambo riri muri wewe ivuye mu kanwa kawe mu bitekerezo byawe abo ngabo bose nibyo baje gutegeka rero mbyeyizima ako kampi mure karawe inzoga some ucurure ucurika akanyota hanyuma uje kutubwira ijambo ryiza ijambo ry'agakiza ijambo dutegeye amatwi abo bose impundu bazifumbaje matama n'amashini menshi cyane ariko ewe babarinze ahasigaye witonde uturika akanyota uje kuduhezika ijambo ry'agakiza urakabya akabyara inama yakabyaje yego ubona uganiriye amakuru meza ariko naherutse bambara kambe mbure none bavugiye kumbwirwa sinamenye uko byaje kugenda mbanzirije naherutse ayo magambo aya kambe mbure izimana kwa byinshi wahageze kambe mbure nakaguhaye nkomeze ugasoma nimba nanaregereye ni inzara ndende ariko kugira ikibazo n'iryo zimana birakugera iyo uza kuribanza se si byo byari byiza nabonye ugiteretse kambe mbure narigeze ngo nubyagasa naryo riraza yego ariko guhana abageni no kwa byinshi naho umuco dusangiye n'abandi ntitwakagombye kuwica mbere yo kuvuga ijambo wari ukwiye kuzana inzoga ukavugira kumugungura bikagira inzira inzoga irategurwa kandi inzoga ntiyica umuco ari ubwo umuco ni umuco aho ujya hose ni umuco iyo yose yazira iryo zina ntiriyoba kandi itari ntitwari ikimbuye ubu warahinduye kubanza ijambo ugahereka inzoga nakubwiye ko ari inzara ndende urakoze isha koze ibyo ni ibiganiro turaziranye ariko nta mutima ishibeye yarakoze ku makuru meza amaze kutubwira byiza yarakoze ati twarashonje ati turasonza inzara nyinshi twejeje ikazibyaye ariko dusonza inzara y'umugeni ariwe mbogamizi kandi mwiraga itwarazwe cyangwa mu magambo umukurambere wacu yatubwiye yatubwiye ko azaca imanza nyinshi azayica imanza nyinshi agira amaboko menshi ariko iyo haje muri urwo rwego azayiyambaza indi miryango ari ku isonga bamwira iyo nzara imaze kutuvogera iryo sezerano turahaguruka umugabo aragenda aza kudutakira inzara kuko atamukuru yari yarabitubwiye umugabo araza ageze kwa muhire yaramwakiriye umugabo aterura ijambo amubwira ko yaje gusaba irembo amwemera kumumara iyo nzara ahasigaye yaramuherekeje umugabo ageze mu rugo yatubwiye amakuru neza nta kindi cyagisigaye amaze kutubwira ijambo ryiza yari yasigaye imihango y'umuco twafashe ikaje dufata n'inzoga turagenda kuko twari tuzi ko ntisabwa n'inzoga ariko umugeni agasabwa n'inyama ugatwara yishoreye
inzoga dushikiriza mwiri yarabibonye tukeye twatinze kabiri twamusabye umunsi tuzahura tukagira nacho yarabitwemereye ntiyatuguye twarabikoze tutaramubwira arakugusha ndetse aranaturomburanye ati turangije nanone twari tutaragera ku mbunya mukuru twari tutarashira ya nzara yari imigenzo isanzwe y'umuco wa sogokuruza ariko igenderewe cyari twari tutarahagera tudusubira inyuma turamubwira ngo nanone niyanzara iracogeje ibigo abandi ntiyatugoye yaduhaye umunsi aratubwira ngo tubere twitegure kugira ngo tubane kuko amagambo twayaganiraga twembi ariko tumusaba kuza kutugabira bose babireba nga wa mugani none ni wowe uyu munsi ntabonye muhire yaje akazana n'abaturanyi be akazana n'inshuti ze yaje kutugabira twamubonye ku marembo twamushimiye twamwijije mu bitari turamwakiriye ndetse twakiriye no mu rusengero kuko twese turi abakizwa ntimwabibonye twatanze umugisha ariko icyari gikenewe ni ijambo rikuru rivuye kwa Muhire kugira ngo abantu bose babyumve none inshuti yaje imbaga yose iganiriza aha ngaha yari itegereje ijambo ryawe nuko turavuga tutanguma urakabyara inshuti yaje byinshi urakabyara ndagushimiye cyane uraduhuje kuba twakiriye nubwo habaho kubiganirwa ry'ibintu ntibishimye nabyo baza bakikomeza batangira tukirimo ubwo naba nakubwiye gutyo inzoga tucyahura turaganira ariko nashimye kuba twakiriye nashimye n'ibyo cyaro kitaba duteze n'abo twagendanye bose nubwo nabivugaga njyana inzoga wibaga imbata ahantu batereka icyuma abonye biraduha inzoga aracyarekare nayirakubwira yego yego amaze rero reka dusa guhaguruke baravuze ngo wibone ubwirire aha ngaha ngo byinshi yarabizi umwana we waje yaje abizi umwakire umushikire reka dusabe mpombo kwa byinshi higire munakirire amaze rero ipantaro yo kose asanze bari yasenge bamutambagize gatoya ibyo asenge ariko no kuri rwawe nako ni ingenzi ndagukunda rero
kandi kakanwa bavuza abakuru bakavuza ikakatarara amata shyira hano umwana gutwaze asigaye gukenera gatoya dukomeza ibiganiro byacu ariko tukaba dushimye umugeni kandi dushimye n'ijambo ryawe imana murakoze icyo nakwisabira nizakubonekana My life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. We'll have it all, you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe. With all my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you. We'll have it hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful. She falls in love, we'll let her go. You're the one.
because you loved me. The sunlight dance across your face, and I've never been this swept away. All my thoughts just seem to settle on the breeze when I'm lying wrapped up in your arms. The whole world just fades away, the only thing I hear is the beating of your heart. And I can feel you breathe, it's washing over me, and suddenly I'm melting into you. There's nothing left to prove, and baby, all we need is just to be caught up in the touch, the slow and steady rush. I can feel you breathe.
as all the walls come tumbling down. Closer than I've ever felt before, and I know, and you know, there's no need for words right now. And I can feel you breathe washing over me, and suddenly I'm melting into you. There's nothing left to prove, baby, all we need is just to be caught up in the touch, the slow and steady rush. And baby, isn't that the way that love's supposed to be? I can feel you breathe. Floating in the air, being with you gets me that way. Ooh.
falling star. You're the getaway car. You're the line in the sand when I go too far. You're the swimming pool on an August day, and you're the perfect thing to say. And you play it coy, but it's kinda cute. Oh, when you're smiling at me, you know exactly what you do. Baby, don't pretend that you don't know it's true, 'cause you can see it when I look at you. And in this crazy life, and through these crazy times, it's you make me sing your every line, your every word, your everything. You're a carousel, you're a wishing well, and you light me up when you ring my bell. You're a mystery, you're from outer space, you're every minute of my everyday. And I can't believe that I'm your man, and I get to kiss you, baby, just because I can. Whatever comes our way, I will see it through, and you know that's what all love can do. And in this crazy life, and through these crazy times, it's you, you make me sing your every line, your every word, your everything. You're everything. You're every song, and I sing along, 'cause you're my everything.
Wa Tito.
Yeah.
Thank you.
Ele vai acusar você. O amor se
stay. Jebunai Christ. Ni isada. Aku apa sih? Tanpa arafungo ini sih kita. Ayer aku harus. Berjumpa dengan orang yang berbisa umusu. Ayer aku harus. Aku. Apana usine, apana zini, apana zini. Aki iza nisi mwini mkesha. Ata zanya. Apana wakumu, ima nanyo na zonga. Kama hau kila wale, kiliga soya, iza nikuma, kusenya mtuwa. Kiwa mwenyewea, tse. Nifutile, karitu wanako, akusha. Sendo o filho do Mugisha, minha sister, o Munha Mugisha do Frente. Mulher que comerá com o Tamis, Jewens em Baragasati, cuja rana se conhece, já me conhece. Quando ela está, chega a Alo heko mwa kuzo picha ala mwana wa sili ya kuzuhiko kwa kaza kereza mwuzi za kuhito kono za kumini haka heko na mwashi matao yetu na kamukene la zile sa mbele sa kumini hapa mwuzi na kwa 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 mwashi na shira na mwoshi na mwashi na mwashi Nego de calle, nasira de Roma. Nasira de Roma, propósito de Cruze, para que no me vaya a ir, ni Roma, vaya. Debo que se nos da de hoy, para que no se nos vaya. Nava tu vez, nava tu vez, llevo el día aquí, ya, mi Roma, que me voy a ir. Ya no me voy a ir, hay más para más que así, con Francia, ahora me voy a volver, y se pide. Debo que se pide. E mais uma vez. Meu pai. Nasci na vida. É da sorte. Nasci na vida. No qual eu disse, o que é o mundo? Digamos, Moisés, a música, se gravou o que é o mundo? Isso já é. Qual é que é o mundo? E aqui é o caminho. O mundo me fura com a força. Nous allons nous faire un peu de temps. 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 Barakoze cyane, barakoze cyane. Mwongere kureba amashyi menshi. Mwongere amashyi, akoze, akoze cyane. Joshua inshuti yanjye ntagiye kuvuga. Kandi sinanze kuvuga abantu. Yego. Maze byinshi bakabyare. Ego, inzoka unite songaho, yo ukubirako espesi namuzanye namabukumasi. Namuzanye nilirungurano, mahibonye, hapunushishe kurupu. Kandi nizeko ibonye hapunyambaro, yukukuranwa, yukuhinga. Ujimena ni natakera na umulima, nazambe tundebe. Ani wakani mchoro, uti nye nabuo, ya mye mjabaye, alianza ashana mwuri na chango kukamishi. Kani bukua kufuze, kwa msabi nzala, nukutazo nukoresha kumchaka. Aliko, nao ya wisi, mamuza na nyeri rongo na mwa, kuru mjokosu. Mwari ziko hambere, taka zali wanda kwa sigari mwuma,
kumwe na kaja mu gakindo ariko ubu ibintu byaroroshe baje ufite ibikoresho byo mu nzu imyenda n'ibyo kurya byo kwakiriza n'abashyitsi kaba nabonereho no kukubwira ko nazarindi byo kugenda mu gakindo zashyitsi zataye umuco ugenda asohoke akora icyo wamusabiye akora icyo wamusabiye umugure mu gakindo aje hanze yakunyahinda inyana atukira inka akore n'indi mirimo y'ibikorwa kwa byinshi kimwe n'abandi bose babikora amaze imyaka iri aho ngaho yego yego urakabyara urakabyara ubyanyije dore dutere ibiti ese icyo wamuzanye atariko sinamuzanye amaboko masa ngaheka muga ukwize yesu ushyire ntarabuze sinamuzanye amaboko masa icya mbere tumaze kunsabira inzara mwarashimye tubugururiye icya kabiri mwashimye ndongoranye si muri ibi birongora mwanazanye harimo n'ibisabo harimo n'inkanka n'inkongoro zo gukamisha za ndongoranye si ibyo byonyine namuzaniye n'imyenda yo gukuranwa iyo guhingana n'iyo kwinjirana ariko reka mubwire ko by'ukuri ijambo wari uvuze ngo twamukoresha nk'umucakara twavuze mbere ko nsanze bakuru be na ba nyirasenge abo nibo bahamya bazakubwira amakuru tisibyo byonyine twazanye ndetse n'indi mitwa turabizi kwa byinshi hari imyugariro ariko ntitwaje amaboko masa twazanye imiceri twazanye amafu n'ibindi n'ibyo tisi n'ibyo gusa ndetse twamuzaniye n'imbuto zirimo n'imbuto z'icyatsi kibisi bisobanuye uburumbuke tumwifurije uburumbuke rero tuzi ko wamusabiye inzara ntasohoka byo mu gakinga akora icyo baje kumusabira ubundi kandi n'imisigire cyanamo uzamutwoherereze n'uyu mukwe ntitwamukugabire ariko twavuze mu mwanya uzamwiyambaza ntazagutenguha azagutuma igihe ntibazaze bagere mu rugo nuko nawe waramutse ubereke n'abasaza rwose muhire urakabyara kabyara dutanze niyo gushima dushimye imitwa twayibonye yageze mu rugo dushimye inzoga yo gushyitsa iyo mitwa twayibonye asigaye wicare utuze dutarame turacyatarama turacyakenya akadiho turambirwe utuze asigaye urakabyara rumba bien et rumba Lyon Fred International Denis de Bajan établissement la voix des nagues Mokete ya mula ele kakila kinshasa o mama Mokete makasi e nigisa ki kinshasa o mama Ebebe ni mabolingo na moko yora yemite Aminaka safari mwana manye mae Nasenga kia mwantango ona korije maere unangai Otalinga na mwako seka na mosika ope singa le posete